Ejo bundi mwaramvuze. Ariko winungura. Mwaramvuze ndabihorera. Utanungura. Ngo njye ngo ndwaye sida, ariko ntamaze sha, ntamaze. Ahubwo amakuru. Ntamaze. Ahubwo. Urumva tuwe ndekura wowe ukakubitwa n'inkuba we. Ahubwo rero ibyo man usigaye ufite sida ngo ya kera y'Abarundi. Reka nkubwire, urumva, ejo bundi mwaramvuze muneza abantu, ariko reka mbabwire, umva, murye ndye, murye ndye, murye ndye. Tuza. Nyine Mwana, niwe ngiye ko wabikubwiye. bakundegeye, ko bakundegeye, ko mbizi. Mbese abantu ko b'iki gihe baguheza ntabwo ngo gagahita ngo kagenda, kandi ngo wamwiyemo ngo uri Maritazari, ngo video nayo 400 ngo wazifata. Ako se kamaze. Ariko sha. Iyo uwo mukobwa Yego, mwana kuva nabaho uwo mukobwa Mwana, situranavugana. Cyakoze warambabaje, waramba. Ubu koko ugiye kuza wumva amabwire hadera, ubu koko imyaka tumaranye koko. Uri inkoko. Ah, dera. Yo Ive, Meze meze bite? Fresh bro. Amakuru y'iminsi se? Eh? Amakuru y'iminsi. Ne fresh man, nabidanja. Ko mbona uri kunangira nkaho ushaka, bimeze bite? Inde? Ese ntutarambona uri kuzamuka undeba? Wowe mbona uko yameze nk'urugo ryabuze ahantu yarabatereka muhagarike, numva bimeze bite? Sha, bimeze neza. Ayi nari niryamiye. Urashize none. Ngo njye hariya ruguru nashaka. Nizo nzira ndi kujyamo. Hariya ruguru kuri ruriya rusatiro. Kwa Felix? Eh, kwa Felix. Nzoka sha, ugiye kureba iki yari aha? Sha, nyine umva, ni umujama wanjye man umbwiye ngo murashaka, nanjye sinamenya ikintu ashakira man. Ni hari cyangwa ni Felix? Ni hari, ari kwa Felix. Twajyanye. Sima ko numva kujyana bitari ngombwa man. Ntabwo rwose twajyana man. Are. Ese ko nkubwira ko ari umuntu wanjye ngiye kureba? Ese ko nanjye nta kintu mfite cyo kujya gukora, cyangwa ugiye kora akagako? None se uwo muntu muraziranye aho tugiye, uwo ngiye kureba njyewe? Oya. Eh. Cyangwa ugiye kora akagako kwa Noza? Ubwo se kayo. Ka gakozi gashyashya bazanye yari agakorera ukuntu kwa Felix ngo Kandi nkubwira ko umuntu ngiye Ariko kureba ari sha. kwa Felix, uwo mukobwa muramuzana? Ariko sha. Ive man, waretse uburaya man. Buraya se? Ako se ibi ni ibikira? N'umuntu uri kugenda mu muhanda uramubona ukamubonamo buraya? Ahubwo se reka nkubwire. Eh. Cyakoze njye barabimbwiye nk'umujama wanjye mwana Yive, birambabaza. Ibiki? Ejo bundi ngo cyarinde ngo cyaraguhaye ngo urashize none. Inde? Cya gikobwa bita Rine cyarahirya hirya. Sha, uwo muntu ntabwo Reba uriya mukobwa utuye mu isoko kwa Karekezi, uriya w'inzobe, cyarine. Ndamuzi. Cyarine cyanegera. Eh. Ejo bundi ngo cyaraguhaye ngo wapi. Uriya mukobwa ubu usibye no kumubona mu muhanda ntabwo ndamuvugisha. Ariko se mwana Yive. None se niwe wabikwibwira se? Wajya utuza. Nyine Mwana, niwe ngiye ko wabikubwiye. bakundegeye, ko bakundegeye, ko mbizi. None se abantu ko b'iki gihe baguheza ntabwo ngo gagahita ngo kagenda, kandi ngo wamwiyemo ngo uri Maritazari, ngo video nayo 400 ngo Ako wazifata. se kamaze. Ariko sha. Iyo uwo mukobwa Yego, mwana kuva nabaho uwo mukobwa Mwana, situranavugana. cyakoze warambabaje, waramba. Ubu koko ugiye kuza wumva amabwire hadera, ubu koko imyaka tumaranye koko. Uri inkoko. Uzi Icyo ko n'ibintu kigabo byananiye kingana njye gutyo uri nabikubwira. inkoko sha mwana we. Man, ngenda nigendeye, man, genda, waramba. genda. Nushaka Ibyo bintu- kugenda si ubwo bubwa se ubundi hari icyo biba bikumariye man? Aya, cyane. Wakubona mu busogisi n'umupano wagira ngo unarimo n'umugabo ahe man. Umva nkubwire bro. Uyu ububwa adera, ubu uba wumva ubugabo bwerekeye kuri abo bakobwa man uri kumbwira. Hino. Ako reka mbanze nkubaze wa mugabo, umamagara nkande wowe? Eh? Ni ukwirirwa mu muri karitsiye kabunze amagambo gusa, nta bindi. Iyi satari ndayikizwa n'iki none man? Babajene ko mwarakaniwe iki? Nyine Byababaje. wowe umuhagarika nkande ubundi ngadeno ngadeno, wowe uzi aho ngiye ku buryo uza umbwira ubusa, utazongera no kumamagara wa mbwa we. Abajene ko barakaye, byagenze bite? Ntuzi ko umujene warakaye ninde wanjye gira? Ndebera wana, ndebera. Ubu wabuze ibyo ukora kubyukira mu muhanda uhamagara abantu? Nose mu muha usanze Eh? usanze matuye se ndahubatse. Kantu kagira ubujajwa gusa, utazatuma nkunyuzamo inge njye sinjya nyina nakomeze nka yambwa ngo ni yive, wumvise? Se byakugendekeye bite? Sindi N'ibiki yambwa ngo byakubabaje? uri kumva mwambwa mwe? Ejo bundi mwaramvuze Ariko winungura. mwaramvuze ndabihorera. Utanungura. Ngo njye ngo ndwaye sida, ariko ntamaze sha, ntamaze. Ahubwo amakuru. Ntamaze. Ahubwo. Urumva tuwe ndekura wowe ukakubitwa n'inkuba we. Ahubwo rero ibyo man usigaye ufite sida ngo ya kera y'Abarundi. Reka nkubwire, urumva, ejo bundi mwaramvuze muneza abantu, ariko reka mbabwire, umva, murye ndye, murye ndye, murye ndye. Bose ba wa mbwa. Ariko rero sha sida iramara abana b'abanyarwanda kabisa. Buriya kiriya ni ikinini cyamuhangayikishije kuriya. Sha abajene barashize gwa, umva umusaza afite ibibazo. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power.